Nyamagabe, kamwe mu turere twari twihariye mu mateka y'u Rwanda. Uyu munsi turashima kimwe n'abandi banyarwanda bose FPR rakabaho. Abitwaga batebo, uyu munsi babaye urugero rw'ibishoboka mu rugamba rw'iterambere rirambye ritavangura kandi ribereye buri wese. Kwizihiza isabukuru y'imyaka 35 y'umuryango FPR Inkotanyi ubayeho. Ibyagezweho nyuma y'uko FPR irangajwe imbere n'intore z'uruca intambwe ihagaritse genocide ikabohora u Rwanda n'ibyinshi kandi birivugira. Iyi ikaba impamvu idakuka imparirwa mihigo za Nyamagabe ziterura ziti: isabukuru nziza, twishimira ibyagezweho ariko kandi twiyubakira u Rwanda twifuza. Ni igihe cyiza cyo kuzirikana impamvu yatumye umuryango FPR Inkotanyi uvuka. FPR yavutse kubera ineza ya buri munyarwanda, yaba ari mu Rwanda cyangwa se mu mahanga. Neza ya buri munyarwanda ntiyashoboka tudafite ubumwe. Niyo mpamvu intego ya FPR Inkotanyi yari ukongera kugarura ubumwe bw'abanyarwanda. Kubaka ubumwe bw'abanyarwanda bwari bwarasenyutse byaje ku isonga. FPR Inkotanyi nk'intego yayo idakuka ifasha abatuye Nyamagabe mu bwiyunge maze babana neza. Ibi byashimangiwe na gahunda ya Ndi Umunyarwanda yabaye amahitamo y'abanyarwanda. Abarokotse Jenoside barubakirwa batuzwa heza maze inkiko gacaca zifasha mu butabera bwunga byongera kubanisha abaturage ba Nyamagabe babana batuje nk'abaturanyi beza. Imiyoborere myiza yabaye izingiro ry'iterambere rirangajwe imbere na FPR Inkotanyi nka moteri ya guverinoma. Ubuyobozi bwegerezwa abaturage, umuturage ahabwa ijambo mu bimukorerwa niwe abigiramo uruhare rutaziguye. Nta nama nsiba, icyo ni kimwe. Ibivugiyemo mbishyira ku murongo nkareba ibindeba nkabaza ibibazo kandi nkahabwa n'ibisubizo. Akarengane karacibwa maze abaturage bahabwa ubutabera ibyo mbere babonaga nk'inzozi. Reka mpere mu buhinzi. Bwa butaka bwashariraga buteraga na gato, uyu munsi bwarumbutse nyuma y'ukora ubuhinzi bwa kinyamwuga. Hifashishwa ifumbire mvaruganda, imborera, ndetse yabanje kurwanya ubusharire hifashishwagara ngo ubusharire bugende nka nyomberi. Maze kuri nkunganire hatangwa imbuto y'indobanure, abaturage bareze uyu munsi barashima umuryango FPR Inkotanyi. Inkengero za nyungwe zabaye isoko y'amadevize. Aho ubuhinzi bw'icyayi bwakomeje kongerwa, maze hanubaka uruganda rushya rwa mushubi rwaje rusanga rwa kitabi rwahozeho. Ibi byafashe abaturage gukira igiti ifaranga cyane cyane ahatareraga namba. Inyungu ufite ni uko icyayi hano kibonye ubutaka bwacu kandi kikama amafaranga mbese mu gihe nyakeneye. Ko kindihira mituweli kikandihira n'abantu, nanjye ubwanjye nkabona amafaranga yo kugira umusaruro mwiza mu guhinga ubutaka ari ugahinga metero imwe na 20 ujya byakuze ukabagarira igihe ugatera n'ifumbire ukayiterera igihe. Ubuhinzi bwa kawa nabwo bwatejwe imbere maze Nyamagabe ikomeza kuza ku isonga mu kugira kawa nyinshi kandi ryoshye abanyamahanga bayivuga imyato. Ibi byose ni byiza imparirwa mihigo zishimiye FPR Inkotanyi yabafashije kurumbura ubutaka bwabo. Mu bikorwa remezo Nyamagabe yakomeje gutera imbere ibitangaza buri wese. Imihanda yaravuguruwe by'umwihariko mu mujyi wa Nyamagabe aho waswe kaburimbo ngo umujyi uvugururwe bigaragara. Amazi akwirakwizwa hirya no hino muri Nyamagabe, amashanyarazi, Nyamagabe yabaye isoko y'amashanyarazi iha n'abandi bose batuye hirya no hino mu gihugu, dore ko amaze kubaka inganda zitanga amashanyarazi kuri rukarara zirenga 3 ndetse zizakomeza kugenda ziyongera umwaka ku wundi. Uyu munsi Nyamagabe ntihigwa mu bikorwa remezo kubera FPR Inkotanyi umuryango w'abanyarwanda. Ubucuruzi bwatejwe imbere kubera FPR. Nyamagabe hubakwa isoko rya kijyambere rishya rigezweho ngo ubuhahirane bunozwe. Amabanki ariyongera biva ku batuye mu mijyi gusa byegerezwa n'abaturage bo hasi binyuze muri sako. Amasantere y'ubucuruzi yagiye avugururwa hubakwa amasoko kugira ngo abaturage babone ubuhahirane bigendanye n'igihe. Imparirwa mihigo ziti twaranyuzwe. Ubukerarugendo mu karere ka Nyamagabe bwakomeje gutezwa imbere cyane cyane bushingiye kuri parike y'igihugu ya Nyungwe, dore ko nayo yagizwe parike muri iyi myaka 35 FPR Inkotanyi imaze ivutse. Ibi
byatumye hakomeza kongerwa amahoteli mu karere ka Nyamagabe ndetse na Nyungwe ituma abakerarugendo bakomeza kuba urujya n'uruza basura akarere ka Nyamagabe. Ubuzima bwitabwaho, kubakwa amavuriro mashya ngo abaturage bavunwa amaguru bahererwe serivisi z'ubuzima hafi yabo. Akarusho hubatswe poste de sante zegerezwa abaturage ngo bavurirwe hafi, kandi byagabanyije impfu za hato na hato zabaga mu karere ka Nyamagabe. Byose ari ukubera umuryango FPR Inkotanyi. Inyamagabe kandi ibitaro bya Kaduha byongeye gukora bishyirwa ku rwego rwiza. Ibya Kigeme bikomeza kuvugururwa byongerwamo serivisi zinyuranye ndetse n'abaganga b'inzobere. Uburezi Nyamagabe bahize guteza imbere uburezi kuri bose, maze abari barataye icyizere cyo kuzagera mu ishuri bashima FPR Inkotanyi yabaguriye amarembo bakajijuka. Hubatswe amashuri maze uburezi bw'ibanze bw'imyaka 12 bifasha mu kugera ku burezi kuri bose. Ubu akarere ka Nyamagabe ubujiji bwaracitse, abana bariga ndetse n'abari bacicije amashuri bayasubijwemo. Iterambere ubwaryo ririvugira, ibikorwa birivugira, mbonye imyigire y'aka kanya, abari bakuru bidutera ikintu tukibaza tuti harya ubu wapfuye ntiyihuse. Tukabona buri kagari gafite ecole primaire, buri mudugu dufite irerero ry'abana b'inshuke. Wakwibaza ko byageze nko muri 90 cyangwa 85 dufite gikongoro yose ifite amashuri atatu yisumbuye, Kigeme, Kibeho na Runyomigi. Ubwo Nyamagabe twari dufite Kigeme gusa. Uravuga uti FPR oye, demokarasi amajyambere oye oye oye. Imiturire iravuguruwe Nyamagabe, maze abaturage bavanwa muri nyakatsi zari zarabazonze nakotsi kazo. Bati FPR dutuje mu maetaje, hehe na nyakatsi nakotsi kayo. Ibi byanajyanye no gutura ku midugudu ku bari batuye mu manegeka, bibafasha kongera ubutaka bwo guhingwaho kandi bava hari kuzateza ibiza. Na amahoro rwose Leta y'u Rwanda narayishimye. Sinabona ikintu nabitura, sinabona ikintu nitura perezida watugejeje aha ngaha, uretse kumufatira iry'iburyo nkajya muhora mushimira azahore kongometera. Yama nkasinzira bintu byose rwose ndumva ndi mu munezero, ndi mu mashimwe yo gushimira perezida wa Repubulika wacu. Ndamushimira, yarakoze, aragahora ku ngoma, aragahora na mashyi n'impundu. Ndamushimiye rwose, azahorana ubutwari afite mu Banyarwanda. Tuzagutora niyo wawe umusaza, kubera ko wibuka abakene, wibuka abatagiraho kuba, ukabaremera, ukabubakira amazu. Ni ukuri warakoze. Ndashimira cyane FPR Inkotanyi, ndashimira cyane umubyeyi Kagame Paul, kuko ubu byose tubikesha ubuyobozi bwiza. Nabayeho bigoranye, ariko ndababwiza ukuri kose ngo kubera ubuyobozi bwiza dufite, kubera umuryango wa FPR Inkotanyi, ubu ngubu ndanezerewe, ndaseka. Habiyo nzenguruka inzu nkayireba nkavuga ngo ari kubuko ko hani iwanjye, kuko ubu numva mbega muri make numva ari nk'inzozi. Ni ukuri ndababwiye ngo umubabaro wose twagize tuzagenda tubibagirwa kugwa FPR Inkotanyi. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Abanyarwanda bashatse ubudasa mu kwishakamo ibisubizo. Homegrown solutions, gahunda ya VUP ifasha cyane mu gufasha abatishoboye bikura mu kene maze biteza imbere. Ubudehe nabwo bubi nkingi ya mwamba mu kuzamura abatishoboye binyuze mu mirimo y'amaboko n'inkunga zinyuranye zibafasha mu iterambere ryabo rirambye. Gacaca ifasha mu bwiyunge, ihuza Abanyarwanda mu butabera bwunga. Ubwisungane mu kwivuza nacyo ni kimwe mu bisubizo Abanyarwanda bishatsemo babikesha FPR Inkotanyi. Bibafasha mu kunganirana ngo hatagira uburu buryo bwo kwivuza. Uyu munsi nta ukirembera mu nzu nk'uko byahoze mbere. Gahunda ya Girinka Munyarwanda ifasha mu koroza imiryango itishoboye. Uyu munsi abatari kuzatunga babaye abatunzi kubera gahunda ya Girinka Munyarwanda, byose babikesha FPR Inkotanyi. Imiyoborere myiza yarimakajwe, abunzi bafasha mu kutabera bwunga, abaturage bakomeza kwegerwa kugira ngo bagire uruhare mu bibakorerwa. Byose abikesha umuryango FPR Inkotanyi. 1988, 2023, imyaka 35 irashize Abanyarwanda babonye umucunguzi FPR Inkotanyi, umuryango w'Abanyarwanda. Mu rwego rwo kwizihiza isabukuru mu karere kacu ka Nyamagabe,
guhera ku itariki 7 z'ukwa 11 2022 hatangijwe ibikorwa mu tugari twose tugize akarere ka Nyamagabe bigamije kwitegura isabukuru. Hubatswe kandi hanuzuzwa amazu y'abatishoboye mu karere kose amazu agera kuri 267. Hubatswe kandi ubwiherero 173 hakurungirwa hanahomwa ubwiherero 346. Hubatswe uturima tw'igikoni 2172. Imiryango igera kuri 508 yakanguriwe kwigirira imigozi yo kwanikaho imyenda. Hakozwe kandi kandagira ukarabe 220. Hacukuwe ingarani ziranubakwa 369. Hasuwe imiryango 111 yari ibanye mu makimbirane iganirizwa kugira ngo irusheho kubana neza. Mu bikorwa byo gufasha abatishoboye hatanzwe matera 26. Hatanzwe ibiribwa bifite agaciro ka 2,619,270. Hahawe abana b'abakene ibikoresho by'ishuri bifite agaciro k'2,023. Hatanzwe imyambaro. Hatanzwe kandi inka zo kuremera abatishoboye 14. Hatanzwe ingurube 84. Hatanzwe kandi inkoko 40. Hatangwa n'ihene 5, intama 4, ndetse hatanzwe n'inkwavu 15. Hakozwe kandi ibirori byo kwizihiza isabukuru mu tugari twose tugize akarere ka Nyamagabe ko ari 92. Abanyamuryango n'inshuti z'umuryango bishimira iby'umuryango wabagejejeho mu mbyino, indirimbo, imivugo ndetse n'imyidagaduro. Uyu munsi ntawe ugishidikanya ku byo yagejeje ku Banyarwanda, by'umwihariko abatuye Nyamagabe bitwaga abatebo bakaba barasobanutse. Uyu munsi barishimiye ibyagezweho kandi bagahiga gukomeza gufatanya na FPR Inkotanyi mu kubaka u Rwanda bifuza. Isabukuru twizihije mu tugari twose 92 tugize akarere ka Nyamagabe yadusigiye amasomo menshi kandi meza. Nyakubahwa mushyitsi mukuru, twabonye ko abanyamuryango bacu bishimiye umuryango FPR Inkotanyi kandi bari banyotewe no guhura kenshi nyuma y'icyorezo cya COVID-19. Ibikorwa byose byari biteganijwe babikoze batiganda, bitwereka ko indangagaciro yo gukunda umurimo yabasabye. Tuzakomeza gukora bene ibi bikorwa na nyuma y'iyi sabukuru y'imyaka 35. Twabonye ko impinduramatwara umuryango FPR Inkotanyi waharaniye mu myaka 35 ishize yafashe mu karere kacu. Ibirori byo kwizihiza isabukuru mu tugari twose byari ku rwego rwo hejuru rujyanye n'igihe tugezemo. Ubushobozi bwakoreshejwe hirya no hino mu tugari mu kubakira no kuremera abatishoboye, gukora imiganda, guhimba imbyino n'imivugo, ni ubushobozi twebwe abanyamuryango twishatsemo. Imparugamigo za Nyamagabe ziti FPR irakaramba ingoma ibihumbi, maze n'ubuvivi buzasome ku matunda y'imiyoborere myiza irangajwe imbere na FPR Inkotanyi nka muteri ya guverinoma. FPR Inkotanyi, ubumwe, demokarasi, amajyambere.